Yes, turi kumwe na Sugira Steven numuvuga butumwa umaze imyaka irenga 16 hano mu Rwanda ko yatangiye kugaragara za 2004 agenda avuga ubutumwa kuva kiri muto y'abantu benshi mwaramumenye hirya no hino mu gihugu mu karere k'ibiyaga bigari turi kumwe nawe rero twamusuyiwe Sugira amakuru yawe neza isa umeze neza cyane nawe cyane ndashimye Imana ya turagira ngo usuhuze abakurikiye Impinga TV ndabaramukije mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abana nabo hanyuma Sugira Steven waramamaye cyane abantu bagiye bamenya imirimo Imana agiye gukoresha binyuze mu kwigisha ijambo ry'Imana mu kubwiriza no mu mpano zose zishobotse aho benshi bagiye bahabwa umugisha kubwi ijambo Imana yashyize muri wowe iyo tuganira na Sugira Steven umwihariko we ubaruhe cyane mu byerekeranye n'ivuga butumwa nta mwihariko kuko akazi dukora ni kamwe umwihariko n'ubugingo buri buzima nicyo numva cyabe umwihariko naho ibindi byo n'abandi barabikora wenda bakabikora neza cyangwa nabi ariko buryo umwihariko ubumenya ushoje urugendo hanyuma hari abigisha hari ababwiriza butumwa hari abahanuzi wowe ni ihe mpano ikubangukira cyane ijambo ry'Imana ubwo ni ukuvuga ngo ni impano yo kwigisha impano yo kwigisha ni impano imeze ite muri rusange itandukanye he n'ubuhanuzi cyangwa n'izindi isa ubwo bo ntago zitandukana kuko ziruzuzanya zikanafashanya ariko kwigisha icyo birusha ibindi nuko ni ibintu bitindaho ni ibintu uvuga uje ukongera ukabisubiramo kuko uba ufite n'impamvu zatumye ubivuga naho byo guhanura n'ibindi byo to twabisobanura cyane ariko kwigisha byo bitandukanye n'ibyo bindi ni yihe nyigisho wigize kwigisha ukumva rwose abantu bakaguha feedback nyinshi bakakubwira bati twarafashijwe iri jambo rwose iri jambo iri jambo utaranatinda ahubwo ni icyo wigisho cyatumye ba wowe ni nyigisho nigishije twa kwaguka mu bitekerezo cyane iyo yatumye mbasugira binteza imbere niyo nzi bo ntabwo navuga ngo nimfashe kuko n'ibindi mugaza bimfashe ariko niyo yatumye mbasugira twibutseho gato kwaguka mu bitekerezo ndibuka ko ushobora kuba warigishije muri Omega kwa Rubangura hejuru yari ryari mu mwaka wa ryari 2010 bo byasaba ko mbere baneze ariko ni nka muri 2015 wagarukaga kuki navugaga ubwo bwabyo narabihawe nk'ishurirwa none mbisobanuye abantu barabikunda baranabyitabira habagarancaho abantu bakavari ya house yitwa kuri posta umujyo wose ukaza kumanywa so bibigira ukuntu nyine byagenze abantu barabikunda ya aha urakomeza nyuma waje kujya hanze wenda tuzabigarukaho mu kiganiro cya kabiri gice cya kabiri cy'iki kiganiro ariko hari ibyerekeranye n'ivuga butumwa style zitandukanye cyangwa se uburyo bwo kubwiriza butandukanye hari abantu tujya kubona tukabona abaye nk'umuhanuzi mu gitondo cya none kandi yari umuvuga butumwa wikoze imyaka 30 urugero zigira inshuti Michelle kuri ubasiga yahanura ni iki wavuga icyo navuga nuko ntabyemera kuko kuba tarabihawe mbere kandi agahita bivuga muri iki gihe sibyo kuko ubundi ubuhanuzi buvuga ibintu bitatu nibyabayeho biriho nibizaba kandi ibyo turimo ni ibyamaze kuba so ntabwo rero yajya gutanga ngo message urugero nka message yatanze ngo ibintu ngo Imana yamubwiye ngo bikwiriye ngo isi yose no mu myaka amaze abwiriza isi yose ntirabyumva njyewe zigira inshuti mwemera nk'umugisha w'ijambo ry'Imana nakurikirana ibyo byarabizi yarabihawe ariko ubuhanuzi ntabwo afite azaze wenda no mu kiganiro zaduhamagare duhure mubwire ko ntabwo afite kuko ntabwo impano ubyuka ngo kuko ngo njyewe ngo mbikeneye ngo yisa ngo reka mpite mbikora no ni ikintu uhabwa kigakura ugize abantu bagufashije mu kugikuza none kigatera imbere abantu bakikuziho iyo ugiye kubihindura rero ugiye ahubwo kwirefera muri icyo gihe kiriho ariko atari ko kuri kw'ibyo bavugaga umuntu se ntashobora guhabwa kwigisha mu myaka 20 wenda agasaza hanura birashoboka niba abaye gusaza ubwo nyine azasaza ubwo niko ashaje
Nubuhe butumwa rero wamuha cyane n'abandi bahanuzi cyangwa se abantu bose bahagurutse muri ibi bihe bagatangira kuba bahanuzi ko muri iki gihe twavuga cya corona cy'icyorezo n'ibindi bihe bijya biza bikomeye tubona abantu benshi bahagurutse yuje kuri muri Israel gihe habaga ibintu bitandukanye nibwo wajya gukona ukabona abahanuzi cyangwa se abantu benshi barahagurutse barahanuye byinshi byabaga ari n'ibihano ari n'ubuhanuzi bw'ibinyoma niki wabivugaho ibi bintu biri kuba muri iki gihe aho ubona abantu bose bari guhanura bo ibiri kuba n'ubundi byanabayeho na mbere ahubwo abantu bareka guta impano zabo ngo bajye mu bitabareba hari abahanuzi tuzi nanjye mfite wende umuhanuzi najya kuvuga ni hari ibintu byanjye bereka njye kumubaza uyu mwavuga ni Isa nawe ni umunyamakuru nawe ndamubaza ibijyanye n'itangazamakuru avuga ni runaka nawe azi ibintu byo ngiye kubimubaza rero iyo habaye crise abantu benshi bahita batumurongo bakurikije impamvu z'ibyo bintu rero ubu butumwe natanga nubwo gukomeza impano yawe nibyo bifite umusaruro n'ejo hazaza kuko ushobora kuvuga ibintu ejo ugashaka kubihindura kandi bitari bushoboka kandi ibyo wavugaga byari bifite icyo bimariye abantu na sosiyete muri rusange ibimenye imyumvire yawe ishobora kuba ariyo cyangwa atariyo cyane ahubwo wajya muri serivisi zindi ugahindura ibyo wemeraga kandi ibyo abantu byatumye bakumenyana ya sosiyete Okay, urakoze cyane. Sinzi dusoza watubwira umugabo muri Bibiliya ufatiraho ikitegererezo. Muri Bibiliya. Enoki wagiye mu ijuru adapfuye. Nana afatira ikitegererezo kuko ngo Imana yaramusuye ngo isanga ngo ari we muntu w'inyangamugayo mwese. Abandi bantu bafite amakosa n'ibindi. Ubwo wenda tuzakomeza kiyo tugana ariko nge nka Enoki niwe nafatira ikitegererezo umuntu Imana yabonye ngo adakwiye kuba mu bandi bantu iramwimura Pastor Zigira Inshuti Michel hari abantu bavuga ko agenda yisanisha n'ibihe nawe ni kubibona wenda mbyerekeye nivuga butumwa kugira ngo ivuga butumwa rigende neza bo Zigira Inshuti ubundi yatangiye abwiriza neza yafashije n'abantu benshi natwe turimo ariko ubundi mbonye yararirimbye ngo ibihe ngo ntibikakumara imbaraga z'umutima Icyo nicyo kibazo cya mbere yagize cyo gushaka guhuza ibintu nuko wabitekereza muri icyo gihe kandi kuba wigisha abantu ukabafasha ntabwo bikoraho ko hari ibyo utazi hanyuma hari ingero zagiye zivugwa gisupu supu iby'ubuhanuzi kuri we bamwe mu basaza mu itorero bakavuga bati ibi ntabwo byari bikuri kuri umusaza uwo bivugaho iki ubundi yigeze yigisha mu gatenga akiri mwarimu mbere aravuga ngo yararanye n'umukobwa mu cyumba cy'amasengesho ngo ari bonyine ngo ntiyasambana mu gitaramo cy'urubyiruko bamuhagarika umwaka bashaka kubanza kumaza ukuntu ubundi yararanye n'umukobwa ubwabyo ni icyaha niyo waba utabikoze to guhuzagurika mu ivugabutumwa bibaho ariko ukemera impanuro n'ibitekerezo by'abandi bantu kuko abo wigisha nabo bafite ukuntu niba uri umunyamakuru abantu baguha comment bakakubwira bati wenda kamera ntabwo yari nziza uzahindure amafoto ibyo bintu rero Zigira Inshuti azi ko ibintu byose abizi kujya mu rusengero ukavuga ngo gisupu supu kitari muri Bibiliya kandi baguhamagaye kwigisha uba watandukiriye ya hanyuma rero wenda nihe nama wamugira byari byo byose ni umukozi w'Imana mugenzi wawe nama gira nanubwo ari ndende cyane twese tugira ibintu bitunanira no gusenga no kongera gakora risaje ninde menta wa ubundi umuntu ukubereye menta Apostle Mignone Apostle Mignone ni wavumbuye bwa mbere umuhamagaro wanjye neza kunshyigikira mwifuga butoma urabona ushobora kuba ufite ibintu bye nunda z'ibindi ariko mwahura akavuga isa bino bintu mbonye bikurimo ndabihishuriwe Mignone icyo gihe twahujwe na Karasira David ushobora kuba umuzi yabaga mu gatenga uba abahanzi aba mu Bubiligi araduhuza noneho Mignone akunda ikintu kindimo akibyaza umusaruro arambwira ati bino bintu ati sinshaka kuza muri minisiteri yanjye ndashaka kugushyigikira bidafite izindi nyungu arabikora ubwo niwe mfata nka menta kuko abandi bose ntago bigeze babona icyo kintu kindimo ni irihe jambo wamubwira Mignone ni uko mukunda
urakoze cyane na mami kandi urakoze cyane wenda hari ikintu wa ijambo rimwe wabwira abantu bakurikira bavuga butumwa kuri YouTube bakureba bakurikira abakozi imana batandukanye niri ijambo wababwira mu rwego rwo kucungura mu rwego rwo kuza ubutumwa babonera kuri izi YouTube bam amagambo umuntu abamufasha bari menshi ahubwo muri iminsi arindirimba ko mfasha kandi nayo iri mu ijambo ba kuririmba byo ntago mbizi nigeze nanabigerageza kera umu producer witwa Rudahezwa ansubiza amafaranga nayo namwishyura arambwira ati turi muri dieze byakunaniye genda wikorera ibyo wakoraga ariko arindirimba ko mfasha kuvuga ngo yashizeho iherezo ku mazina mabi twitwaga tuhirindi zina risha nono butura anawe nishimwe ngendana yuzuye umutima nzahora nshima Yesu wankuyeho n'imitwaro ibyo nabyo kandi biri muri bibiliya ubwo nabo bahashake abadukurikiye Yes, turacyari kumwe na Sugira umwe mu bavuga butumwa bakomeye kandi bafite igikundiro hano mu Rwanda mwaje mumenya amaturage atandukanye hirya no hino ngira ngo nta ntara tarageramo mu gihugu yagiye akora ibitaramo bitandukanye hirya no hino ndetse hari icyo twaze tuvugana cyerekeranye n'umugabo witwa Zigira Inshuti Michel n'umupastori uzwi mu itorero rya DPR uyu mupastori Sugira yatubwiraga kubyerekeranye n'impano ye yo kwigisha kwa mwemera nk'umwigisha ariko ibyerekeranye n'impano yo guhanura ko ibi bintu rwose bitaba ari byo nkita nibaza iki kibazo cyahagana mu mwaka wa 2011 ni igitaramo cyari cyabereye muri Expo Ground Gikondo biturutse ku ndirimbo Sugira Steven yari yaranditse Evangeliste ni imwe mu ndirimbo yakunzwe cyane indirimbo yo mu gitabo yitwa Mbega urukundo rw'Imana mbese urukundo rw'Imana indirimbo yarimo ba Knowless indirimbo yarimo ba Riderman indirimbo yarimo Alpha Rwirangira ba Patrick Nyamitari indirimbo yarimo abastari batandukanye hirya no hino bari bakunzwe ndetse na n'ubu bagikunzwe mu Rwanda Sugira Steven ntabwo aricyo bazo wenda cyuko nyuma yo gukora icyo gitaramo cyari cyatewe inkunga n'imwe mu masosiyete akomeye hano mu Rwanda y'ibyerekeranye n'itumanaho yaba uramugabo yarahisa kwataka kuko icyo gihe ndibuka byarasakuje cyane akajya agenda kuvuga ku ruhimbi mu rwego benshi bavugaga ngo ni urwego rwo gupfobya ivuga butumwa ryawe si yaba ariyo mpamvu wenda uvuga ko impano y'ubuhanuzi atari urakoze cyane ikibazo ni cyiza icya mbere mu nyigisho twigisha twigishije imbabazi so kuba yaramvuze ariko nta nicyo byahinduye kuco nakoraga so izo mbabazi maze kuzimuha nakomeje ibyo nendaga gukora nta hantu bihuriye no kuba ntemera ibyo ari gukora uyu munsi kurumva n'imyaka ishize so rero byo abantu bashobora kubitekereza gutyo bakurikije wenda makuru baba bafite ariko ntabwo ariko kuri kwikiriho turi kuganira ku mpano ye no kuba ntayemera n'uburenganzira bwanjye kutayemera ko nawe ntabwo avuga ibintu ngo abantu bose babyemere nuko nanjye ari byo mvuga abantu ntibabyemere no muri icyo gihe imyumvire yari afite wenda ntiyemeraga ibyo nari nakoze rero nta hantu bihuriye twavuga ko hari ibintu byagiye bikunda kuvugwa hagati yawe na Michelle bakavuga bati uri mwana nubwo ari muto ariko afite ijambo rikarishye rimeze neza uri musaza nawe bakavuga bati uri musaza ashaka gupfobya uriya mwana ese nawe uko byavugwaga ubona ari nako bikimeze n'ubu ngubu hari bamwe bavugaga ngo Sugira yatenze Michelle kandi ngo Michelle yatenze Sugira ubona ari cyo kintu cyari ngombwa Yesa uyu murimo w'Imana dukora uragutse nta muntu wakurwanyiriza amatara guhamagaye yakurwanyiriza wenda hayobora sinzi niba unabizi hari igihe cyabaga njye kora muri ADPR ngira ngo urabizi na nabaye communication and information officer ngira ukuntu ntumvikana na body twakoranaga gutandukana kwacu ntabwo byakuyeho umuhamagaro no so ndagira ngo ubitandukanye ntabwo umuntu kuba temera yisa ko ari umunyamakuru bimukuraho ko ari we gusa yakurwanya ariko uraga umukaba yisa kuko n'ubundi ntiyakugeza umunyamakuru yakubonye uri we hanyuma bivugwa ko hari ibiganiro wakoraga kuri TV One Radio One Radio One yes ya ndibuka Radio One ikiganiro cyitwaga Atembea na Yesu ni kimwe mu biganiro byari bikunzwe cyane binavugwa ko ari nacyo wagiye wenda usebereza mu uyu musaza Michelle nibyo
ntago nigeze muvuga kuri radio n'ubu muvuze kubera impamvu z'ikiganiro ntago namuvuga ibyo yadufashije ni byinshi nazimaze hanyuma ivuga butumwa rye na Gitwaza uribona gute arabakunda kubakompanye baratandukanye cyane Gitwaza afite urusengero azigira inshuti na rusengero agira nuvuga ngo sigira inshuti wamutumira nk'uko wantumira ku kiganiro cyawe ariko ntago bikuraho umuntu uhora yigisha abantu buri munsi ntago ari n'abantu bakugereranywa no kubakompara ubwabyo ntago ari byo ntibari ku rwego rumwe batandukaniye hehe uretse kuri byinshi icya mbere Gitwaza ni dogiteri Michel sinzi icyo ari cyo simfite wowe ntago washaka dogiteri ashaka kuganira ibintu no mu buzima busanzwe ya atanafite urusengero hari ibindi yakora ubwo rero urumva kubakompara ntago byashoboka.